Na fixtures, Axel. Yes, tayari FERWAFA yamaze kubishyira hanze rwose. Ni imikino igomba kudukura rwose mu byerekeranye no kwigunga, ahubwo tukazajya kuyikurikiraho. Turebe gahunda iteye gute. Tariki 26, tariki 26 hari imikino igera kuri ibiri. Ikipe ya Aruba izaba ikina na Makau, bizaba ari saa 7:30. Utu ni uturwa two mu nyanja Atlantika, hariya muri za Karayibe pfi iyo ngiyo. Aka karwa kitwa Makau, Makau. Yego. Ahubwo uza kundebera neza niba Abanyarwanda atari visa free kujya muri Makau, uze kundebera neza. Bashaka kujyayo? Ni ikirwa cyiza giteye amabengeza. Makau ni ikirwa cy'Abashinwa, abantu baho bameze nk'Abashinwa, ariko ni ahantu heza cyane haryoshye. Ubwo rero Aruba izaba ikina na Makau saa 7:30 kuri 26, ubwo ni mu itsinda B nahereye. Hanyuma Tanzania, abaturanyi, umukino ukomeye cyane muri aya marushanwa ya FIFA Series. Tanzania saa 10:30 izaba ikina na Liechtenstein, saa 10:30 Tanzania na Liechtenstein. Iyi mikino yose izabera kuri Kigali Pele Stadium. Ngo ni iyihe? Liechtenstein. Twese dusoma Liechtenstein. Liechtenstein. Mwana nyagasani. Liechtenstein. Liechtenstein. Uzatwica kabisa. Liechtenstein. Urumva, ubwo rero baza bakina na Tanzania, bizaba ari saa 10:30 kuri Kigali Pele Stadium. Ni imikino kuri 26. Kwinjira ni 2000, ahasigaye hose ni 20,000 muri VIP. Ukagura itike ku *939*3*2#, cyangwa se ugaca kuri w3.sportspass.rw. Hanyuma imikino iri ku itariki 27 yo izabera kuri Stade Amahoro. 27, Harambee Stars Kenya, ikipe y'igihugu ya Kenya, saa 12 izaba yakira Estonia. Estonia iragenda. Estonia tujya tuyibona muri qualifiers zo ku mugabane w'Uburayi. Estonia. Cakirana na za Portugal, ari imiriro yaka. Estonia mu Gifaransa niyo bita Lettonie. Hein? Siyo? Lettonie, ah. Ah, Latvia niyo Lettonie. Estonia ni Estonia. Ni Estonie. Iguma ari Estonia. Estonia. Kenya rero na Estonia bizaba ari saa 12 ku Mahoro kuri 27. Match igenda Beni Izaba Makati. igenda. Beni Makati nawe tureje kumura kuko ari kwitegura igikombe cya Afurika bazakira 2027, kandi qualification ntabwo yitwaye neza igikombe cy'isi, baramunyagiraga. Ategereje gukonfirima. Bagomba gukonfirima no kongera kugarura icyizere mu baturage muri iyi mikino. Ubwo na Tanzania nayo nubwo yari yitabiriye, ariko nayo igomba kureba uburyo ishimangira. Cyane. U Rwanda rwacu rero saa 3 z'ijoro tuzakina na Grenada. Z'ijoro ku Mahoro. Grenada saa 3 z'ijoro ku Mahoro, tariki 27. Match mu bintu biryohera, iyo match ya saa 3 ku Mahoro. Noneho uyu munsi ya Gicumbi uri tayari, uraba ugenda. Eh? Uyu munsi ntuzi ko ari iya Gicumbi ya saa 2:30? Oya, byihorere, ndabona iyo nyine. Uraba ugenda. Njyewe ari Itara Amahoro, ryaka. ari Amahoro. Nyakunda uhereye saa 12 kuzamura. Oya. Si nyakunda saa 9. Ya saa 9 ntabwo mubishaka. Nanjye ariko rwose. nyakunda itara ryaka. Urumva? Ari Amahoro nibwo baryoshye. Bashaka match itara ryaka pe. Ubwo rero nuko gahunda iteye. Kwinjira kuri izi match noneho kuri iyi ngiyi y'Amavubi ni 2000, urumva, muri upper na lower bowl, 5000 muri regular n'30,000 muri VIP. Ubwo aho mutumvishe VVIP muri iyi mikino ni Ni ama invitation. invitation. Uca abana ni ubutumire, utabufite ntuzajya guteza isereri na Skybox, rwasereri. Rwose ni uko gahunda zimeze. Udafite invitation guragura muri regular. Rwose no muri VIP, ariko VVIP ni invitation. Ubwo rero ni imikino tuzabonamo abakinnyi dusanzwe tubona muri qualifiers nk'iz'igikombe cy'isi n'icya Afurika. Ni amarushanwa, ni international nyine, ni imikino ya FIFA. FIFA izanafatiramo amashusho izakoresha muri ya mikino yayo. Ni ukuvuga ngo Za PES. Zimwe za FIFA PS. games, yeah. Ni ukuvuga ngo ahangaha Amavubi tuzabona abakinnyi bashya. Rero baravuga ko hari abakinnyi amasura hagati y'ane n'atanu Umutoza se? y'abakinnyi bashya. Umutoza none ngiye kugarukaho. Umutoza rero, perezida yaravuze ko tuzamumenya ku munsi w'ejo kwa mbere hashize, ariko ni muri iki cyumweru. Ngewe barabona hamwe muri FERWAFA nyine, nshaka kujya kubaza no kutugira icyo batuganirizaho, ngira ngo nze no kubabaza ku kibazo cy'umutoza. Abantu bambwira ati hari ama consultants tukirimo gukora, ati hanganeho, ariko ibyo byose murimo kwibaza nk'itangazamakuru turimo turabitekerezaho. Iki cyumweru, iki cyumweru cyo ndabizi ko umutoza tugomba kumumenya. Ati mwihangane rwose. Kuko urumva iyi mikino harabura iminsi 23 Iminsi igatangira. 23 itangira nta mutoza dufite. Uribaza nyine abo tuzakoresha bazatozwa nawe. N'uwo bazaduha uko byagenda kose azaba ari indorerezi, ko simpamya ko yabonye shampiyona ku buryo azahamagara bwabungiriza, nibo bazakora ako kazi. Abo bazamuha bamufasha nyine bazakora akazi. Azaba ari aho ngaho areba, wenda yajya inama muri tactique bitewe n'uko ari kwitwara, n'uko azaba yababonye mu nk'icyumweru Kandi azaba afite cy'imyitozo. urwitwazo. Urwitwazo rwo rurahari. Azaba arufite. Ubwo urwitwazo arufite, ariko mu kwezi kwa 11 None se k'uyu ubundi mwaka. Urwo rwitwazo twaruvuyeho, Sami, kuki batafata umutoza nyine ubu ngubu w'umunyarwanda agatoza imikino ya FIFA Series? Agakora buraka. Nanjye ku bwanjye niko mbitekereza. Agakora buraka. Kuki tujya mu Ariko nzitwazo? Hanyuma tukazamushaka twitonze. Oya, ariko nanone urumva bamuzanye umutoza, kubera ko imikino iri sérieux iri mu kwa 10, kuri phase z'igikombe cya Afurika. Kandi noneho ikibazo cyayo, urabizi ko international break bayikuye ku kuba buri kwezi mu kwa 9 no kwa 10, bagafata ibyumweru 3 bya international break. Azakina match enye muri qualification z'igikombe cya Afurika. Uzitwayemo nabo wavuyemo, uba wagiye rwose, kuko bakina match esheshatu. Ukinye match enye ukitwara nabi, waba wagiye. Ariko kubura muri iki gikombe Cyane hirya mu baturanyi. Pamoja pamoja, iki gikombe cyo mu baturanyi hano mu karere, kukiburamo byaba ari icyo bita scandale. Yaba ari Byaba ari sacrilege. amarorerwa rwose. Ntabwo se twazabakina? Kumva ko igikombe kiri gukinirwa i Kampala, i Nairobi n'i Dar es Salaam tutariyo. Cyane. Uyu mutoza, nibyo turiho tuvuga, nibashaka umutoza Nibamuzane bitonze. Bitonde. Bamuha ibyo asaba byose, niba ari n'abakinnyi azajya kureba i Burayi, Oya, ajye kubareba. Iyo gahunda yaratangiye. Numvise perezida abikomozaho ko hari team rwose yatangiye kurambagiza bamwe mu bakinnyi bacu bakina ku mugabane Ese iyo w'Uburayi. team bigizwe n'abantu? Urumva Kuko abakongomani tubizi ko bafite Makerere, kari bugenda aganiriza abakinnyi b'abakongomani b'i Burayi, akavuga ati: "Muze." Ko Eto'o tubizi ko yigira i Burayi akizana ba Bryan Mbeumo. Ubundi usanga Hano ninde ujyayo? Akenshi ubundi usanga bikorwa n'abakinnyi b'abanyabigo b'aba legend. Nawe niko mbitekereza, nka Desire Mbona. Nibo babasha gukonvenka abo bakinnyi bakabyumva ku buryo bworoshye. Ntabwo ndamenya amazina y'abayigize, ariko icyo gikorwa ngo cyo ngo cyaratangiye rwose, ngo amasura hagati y'4 n'5 bakinnyi bashya bazaba N'aba bane bahari. bahamagawe bo muri Azerbaijan bakagira ibibazo by'imvune, ntekereza ko ubu ngubu ari bazima. Ubwo rero nuko bimeze bya FIFA Series. Abantu bakomeze kugura amatike, izaba ari imikino myiza, izaba ari imikino iryoshye. Yego, hanyuma rero ubwo rwose twifuriza Amavubi kuzitwara neza muri iyi mikino muri rusange, ndetse turifuza ko n'Abanyarwanda bazayikurikira ari benshi. Ubundi ni imikino mpuzamahanga Aya yashyizweho na matike FIFA. bayagure. Yashyizweho na FIFA kugira ngo ya makipe, hari ukuntu twajyaga turi nk'abana tuvuga ati ko buriya.